ndongeye nguhaye ikaze wowe ukurikiye Alpha TV Show. Wowe wakoze subscribe ndagushimiye. Nawe utarakora subscribe, iki nicyo gihe ngo ukore subscribe, ubane natwe, wunguke ubumenyi, wunguke ubwenge, ubane natwe twungurane ibitekerezo. Reka ngusabe gukora subscribe kugira ngo ujye mu muryango mugari wa Alpha TV Show. Ndagushimiye. Aka kanya tugiye kugaruka ku bintu bitanu abantu badakunda kwitaho cyangwa se badaha umwanya ariko bifiteho bihuriye n'ubuzima bwabo cyangwa se imyitwarire yabo y'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Aka kanya tugiye kugaruka ku bintu bitanu cyangwa se ahantu hatanu uhera woga ibigira ahantu bihurira n'imico yawe cyangwa se imyitwarire yawe. Reka nguhe ikaze. Ubusanzwe iyo ugiye muri dushe koga ushobora guhera mu maso, mu mutwe cyangwa n'ahandi. Ibi bigaragaza byinshi bijyanye n'imyitwarire yawe muri rusange nk'uko tugiye kubigarukaho muri iyi nkuru. Icyo tugarukaho muri iyi nkuru si igihe wahera ku gice runaka ngo ejo uhere ku kindi, ahubwo naho uhera inshuro nyinshi ukaba utakoga atari cyo gice uhereyeho ngo bite kukorohera. Igice cya mbere hano turakubwira niba ubanza koga mu musatsi wawe. Ibi bisobanuye ko uri umunyamurava, umunyabugeni ndetse ukaba uzi guhanga udushya. Bivuze kandi ko ikintu kidasanzwe kuri wowe ari impano zawe, ukaba ugira n'inshuti z'abahanga cyane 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 nazo zizi iby'ubugeni. Icya kabiri, niba ubanza koga mu mabere cyangwa se mu gituza. Ibi bigaragaza ko mu myitwarire yawe uri inyangamugayo, uri inshuti nziza ariko utazi kwihangana. Wanga ikintu cyose cyakurogoya igihe hari icyo uri gukora. Uri umwunganizi mwiza mu rukundo kandi witeguye gukora icyo ari cyo cyose kubera abantu ukunda. Bibaye ngombwa ko ugira uwo mukorera hamwe muri iyi myitwarire, byagenda neza ukoranye n'uyu muntu tumaze kuvuga uhera mu musatsi buri gihe iyo agiye koga. Icya gatatu, niba uhera mu maha cyangwa se mu kwaha, ibi bisobanuye ko uri icyamamare cyangwa ko uzwi cyane. Wo kwizerwa ariko ukunda gucira abandi imanza. Ikindi, uhora witeguye gufasha abandi, ukora cyane kubwa buri kimwe cyose ushaka kandi ntujye ucika intege kugera ugeze ku nzozi zawe. Icya kane, niba uhera mu maso. Abantu bajya koga buri gihe bagahera mu isura, baba bifitiye icyizere ku isura yabo cyangwa se mu ishusho yabo. Abakunda amafaranga baba bihariye kandi ntibaba bitaye ku cyo abandi babatekerezaho. Aba baharanira kwirwanaho bagakora ibintu byose ukwabo kandi baba ari abayobozi beza. Icya gatanu, ari nacyo cya nyuma mu byo twashatse kubagezaho uyu munsi, niba uhera ku rutugu cyangwa se amaboko muri rusange. Niba ujya koga ugahera ku maboko mbere y'ahandi hose, bivuze byinshi ku myitwarire yawe. Bivuze ko wita ku nshingano kandi ko witanga cyane mu bikorwa ukora byose. Aba bantu bakunze kugira ibitekerezo byinshi kubera guhora bihugiyeho, ariko kwigunga ntibibahira. Bisaba ko bagira umuntu hafi yabo ubafasha kutigunga. Muri rusange abantu bagira ibyo bakora kenshi batabyitayeho, akenshi
nanamenya ko yabikoze ariko biba bifite kinini bivuze ku buzima bwe. Ndifuza ko niba iki kintu hari aho kigukoze cyangwa se iki kiganiro tuguhaye niba hari aho kigukoze, niba uhera mu maso, niba uhera ku ntugu mu gituza se, niba uhera mu kwaha, niba uhera mu maso, niba uhera mu mutwe, aho uhera hose kandi niba utaniyumvise muri bitumaze kuvuga, reka dugusabe gukora subscribe kugira ngo ibindi tuzavuga ubutaho zisangemo. Kandi niba nawe wiyumvise muri bitumaze kuvuga, kora subscribe ugende umenya byinshi bigufitiye umumaro, bidufasha mu buzima bwa buri munsi. Kandi wemerewe gutanga igitekerezo muri comment ku kintu wifuza ko tuzagarukaho ubutaha. Reka ngushimire ku bw'umwanya waduhaye. Njye nitwa Alpha Kike, ndabashimiye. Thank you.